Aho neza mwabikaze muri episode ya kane y'inkuru ya James mu rukundo rwe no ku ishuri ukuntu abyitwaramo kandi n'amasomo akagenda neza. Iyi ni inkuru muri kwikurikirana kuri John BTV. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe, like, share and comment kugira ngo abandi nabo babashe kubona iyi nkuru kandi binyuze mu bufasha bwawe. Ubwo duheruka muri episode ya gatatu rero rwa James yaje ari kumva uburyo Ariete na Winnie bari kuganira bamuganaho gusa we ntabwo yari yabimenye, basa nk'aho ari kuvuga ubona abashikaye nicyo cyamuteye nawe kuza kubaza ikintu bari kuganira kubabona asa nk'aho bari gutunga iki. Yari babashije rero basa nk'aho baguye mu kantu. Reka turi kubatindira tutangire na episode ya kane ugatangira. Cya Winnie bite ku muntu ugahita wikanga bigenze bite? Ya kugira nashambwe nta kibazo. Ndabona we na Ariete mwaganiriye mwahuje urugwiro byacitse kabisa, ndabona ari byiza cyane. Winnie no James nta kibazo gihari kabisa, n'ibintu bisanzwe n'ibisanzwe. Ubwo ntibyatinze twahise tujya muri dorutwari turaryama kabisa, ariko nagiye ndi gutekereza kuri Winnie cyane uburyo byari byancanze nanjye. Bwakeye tujya mu masomo birakomeza, deni mu kuba turi hanze gatoya cyane nagiye kubona mbona Winnie araje, nagenda muganiriza gatunga ibisanzwe nk'uko abanyeshuri baba barwanira. Mugihe turuganira twumva icyuma kirasonye twe ntitubabyitayeho. Twagiye kubona animateri ari kugenda kubita abandi abanyeshuri ngo bajye mu ishuri tujya kubona we ngo abone mu ishuri. Ubwo Ariete nawe yahise ajya yirukankira mu ishuri sigana na Winnie nawe niko guhita ajya ubwoba ahita ajya mu ishuri, ariko numvise bimbabaje cyane niko nanjye guhita njya mu ishuri, ariko binyanga mu nda nagiye nsa nkaho nataye umutwe nkicyicara aje itari myinshi cyane kandi itari na mikeya. Niko guhita mbwira mujama twicaranye ushinye manje Patrick ati man reka nshaho kabisa ngiye kuri toilet. Ati se Patrick man wo muvuye kuri hanze muri break nahangaha none ngo ugiye usura man mu ishuri wa yapi? Ntabwo byakunda man Patrick ndaza ndakubwira ndaza kubamubwira ngiye mu gihe nisohoka hanze cyane ngeze gatoya hafi y'umuryango w'ishuri ngeze hanze gatoya animatera barambonye. We James bite kuri hanze? Animati ngiye kuri toilet kuri kusa ugiye kuri toilet none ahangaha mu gisohoka urona nani minota ingahe irashira ngo ugiye kuri toilet? Ntabwo byakunda usura mu ishuri nanga nimati wapi rwose nayo nimubwe ndashaka kujya kwihagarika ntugire ikibazo kandi urabizi ko n'amakosa ngingira rwose. Ok kandi sha ndibona ushaka kunanirana nawe ushaka kumera nk'aba basore bandi mbona bigize binani kandi wari ufite discipline. Ati wapi nimati wapi mubone mu ishuri cyangwa agira ngo ngaha kuri toilet ubundi uhite ugaruka. Ubwo ntibyatinze break yaje kugera turajya muri break bisanzwe turangije tujya lunch iragera kabisa, ariko nagumye gutekereza kuri Winnie cyane. Patrick yahise ahura nande yahise ahura na Ariete. Patrick Peter nibyiza Ariete mukuruzi cyane fresh kabisa akongera mbona uganira na James cyamutse kumba mbona asa nk'aba yikomeje cyane adashaka kuganira n'abantu birambuye biramize bite buriya. Ya Patrick nsanjye ni uvuga ngo ngewe nagomba nzi bya James kabisa, urabona ko ni umuntu ukuze ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo ndamutangira amakuru nk'aho nawe ari umwana. Ok sawa nagira ngo usuhuze kabisa tuzasubira na Rev. Ubwo Eric nawe yari gutambuka ubwo yahise abona umukobwa mwiza cyane mu maso ye asa nk'aho ashanyiranye, kandi mu busanzwe Eric ni umuntu ukunda kuganira n'abakobwa bisanzwe biri sisi ya buri muri make ingeri zose yisangamo kuri n'umunini wateraga n'igiparo cyane. Niko guhita yiyaminiya agenda asuzuma uwo mukobwa na undi na Ariete yes Peter Ariete si byiza Eric mizo yitse kumbona usa nk'aho wishimye. Eric sasa musoro nabura kwishima gute mpagaranye n'umukobwa nk'aho sha Ariete kuvuga nkanje ese ntabwo nsanzwe mu bandi bakobwa bose sha ntabwo wabyumva kabisa
ya udasanzwe ariko ya nuko gusa nyine nabirenze tu ya so kunyamubona uvugana n'uramusista w'inshuti yawe ngo ni